Nkora ariko akomana nkajya mumbabarira mwana, njya nkurira yanjye nkamenya ngo nayakoreye. Nyamara ushobora kuba ukeneye umugabo ukaba utabivuga. Abagabo bose ni abanjye. Wajya kujya mu murenge no mu kiliziya. Mu kiliziya. Iyo nkubonye mbona aribyo ukeneye, Jackie. Kumanuka icyo yakora kugira ngo Wica nyine ukarahira sha. Ariko byo murabona ko mba nanazogoshe. Agira isuku erega. Njye gira isuku. Kandi isuku igira isoko sha. Amanze murebe, njyewe ubu ngubu ni njyewe Jackie ubundi nitamo, urumva? Ariko njye ntabwo nkeneye umugabo ngo kujya kumanika incakwaha, oya. Nyine y'umugabo ufite mu mutwe, uzi gukora, ufite amafaranga, nanjye nyafite, mfite mind, tugashyira hamwe tugasaba. Mukabyara abana bazima, abana banyu bakabaho neza. Tukanabyara. Aho mwamusezera amategeko byibuze. Ni umwe, babiri, batatu babaye muri uru Rwanda batarasezerana amana. Aho mwamusezerana amategeko Muyango byibuze. uzagiye mu murenge ejo bundi se babyaye nk'abangahe? Ushaka Muyango uzabanza. agiye mu murenge ejo bundi acecuye, nanswe ngewe uruhinja mu Akantu by'ukuri muri akantu kumubaza. ko gukecura ni kabi. Aracecuye, ntabwo nabura kubivuga, aracecuye mukecuru we. Kandi mubwire Muyango rero, ndagukunda, ndagufana, ariko uracecuye, ntabwo uri ku rwego rwanjye rw'imyaka, ariko ucecuriye ukuri, ukorera sente zawe, bro. Sente zirina. Ntuzigere uza kuncira urubanza uvuga ati ngo Jackie yaranutse, ngo ni mukecuru. Uyu mukecuru urashaje, ariko ushaje ukuri, ukorera amafaranga yawe. Sente zirina. Wiyubashye. Ni umusitari. Ni muzima.